Ubutumwa nabaha nuko aribwo bagiye kubabara kurushaho kiriya gihe birangaye kuko ikipe yari taramenyera Premier Division twari dufite igihunga ariko ubu ngubu ndabizi bafite icyo bari buvuge Rispo ntabwo igihe buri kivuga ubushize APR yarabatsinze Bukire Misere abumutoza uyu munsi gasogera abanyuka ndabizi byanze bikunze baravuga ko bagambaniwe mu gihe bagurisha Sarpongo bazana sogera ubu ndabizi ko ari cyo baza urwitwaza rwomba nduzi Rio Sport ni igihe bura magambo ubu bibazo byayo byose irabishira ku mutwa Sadat rero mureke Sadat mu muhamahoro mu mwihore nabonye ko mwatangiye no kumwataka kuri Twitter ni mureke Sadat mu mutuze mutuze mwikorere mwitama mwikubitire mwebwe ibyanyu mutegura umwaka utaha uyu mwaka nta kipe mufite ntayo kuko nago kipe ishobora kubirwana igikombe ishaka guhangana n'ikipe nka gasogi ngire kuri abakinnyi agenderagaho nka Sarpongo none numvise ko n'abandi ngo bavuye muri rukari baragenda batazwe icyo nzi cyo nanjye mfite amatsiko yo kuzumva amagambo azavugwa ku wa mbere ubu ndayategereje ariko byanze bikunze hari uzaba nk'uko bafashe Bukire Misere zishya aricyo ni ya ntama bashyiragamo ibyaha byose bakayitwika ubwo rero byabaye umutoza Espinoza ubu ngubu rwose ndashaka kumenya ninde bari bwikoresha ibi byaha kuko byanze bikunze ubu ngubu ubwo ni ukuyikubita hababaza numvise umutoza avuga ngo hari ngo faiblesse za gasogi twebwe izanyu tuzizi kurusha abandi bose in and out twebwe Rayon Sports birambabaje ariko birambabaje gushyana na Rayon Sports ifite ibibazo yirukanye n'umutoza ubu barabona urwitwazo rwinshi nashaka kuyifata nkayifata ku irugu nta n'umuntu n'umwe iri butakambire nkayifata kuko ikabyumva noneho igasobanukirwa yuko gasogi ko yajije ntabwo twaje mu bintu bya blague ibyo barabizi yes ashaka ko nkumvisha abana babo ukuntu bazarira ariko karanahari cyane ubuya bazarira hari ijambo nari nababwiye ubushize reka ngasubiremo ngaka nakabonye no kuri niba ari Rayon Sports ihari igakina biriya bavandimwe Rayon Sports va muri ibizakora Rayon Sports bizaba ari ibintu by'ibitangaza ndababwiza ukuri uko ni ko Rayon Sports izarira rero ni mwitonde mu yoro ubwo nibwo butumwa rero mbahaye bw'abareyo.